Hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri mu nce zitandukanye. Nizere ko mumeze neza, Uwiteka akomeje kubarinda, natwe turaho turi amahoro. Abatameze rero neza muri mwebwe, mukomeze kwihangana, Uwiteka abagirire neza, abiteho muri byose. Uyu munsi rero ngiye kubereka akaresipe koroheje. Ngiye kwereka ukuntu wateka ibirayi n'ibitunguru ukabifata nk'ifunguro rya mu gitondo se saa sita cyangwa nijoro. Ni ibintu byoroshye cyane. Nk'uko mubibona rero natangiye nkata ibirayi nabihase ndabyoza, urabona ukuntu ndi gukata utuntu dutoya tujya kumera nka chips ariko two dufitemo tubyibushyemo gake. Ibirayi bitetse nk'uko nguko rero ngiye kubabereka biba biryoshye cyane, kandi nta nyanya cyangwa se sauce tomate ndibuze gukoresha. Kandi ikindi bishya vuba, ntabwo bitinda, ni inteko nyine yoroshye idakeneye ibintu byinshi. Kwa kundi ubudafite nk'umwanya uhagije ukaba wayita uyiteka ikaba yagufasha. Ibirayi rero ngibi ndangije kubikata, murabona utuntu nakase ukuntu tungana tunanutse. Noneho icyo ngiye gukurikizaho, ngiye gukata n'igitunguru. Aha ngaha rero mfite ibitunguru bibiri biringaniye, nabyo ngiye gukatamo utuntu dusa nka tureture nk'uko nguko ndi kubigenza. Noneho rero niba uri umuntu usanzwe wikundira ibirayi, uzabiteke nk'uko nguko ngiye kubibereka, bizakuryohera, uzabikunda. Nureba rero video ukabona urayikunze, ntiwibagirwe no gukora like. Ibitunguru nabyo rero ndangije kubikata, noneho reka mbereke icyo ngiye gukurikizaho. Aha rero nashyize ipanu ku muriro, ushaka wakorera ku ipanu cyangwa se isafuriya, ikikuri hafi cyangwa se icyo ushaka kizema amavuta. Murabona yuko nakoresheje amavuta menshi cyane, noneho nyisensukamo bya birayi. Ikindi ariko ntabwo utekera ku muriro mwinshi, utekera ku muriro mukeya uringaniye. Noneho ngiye gushyiramo umunyu, murabona ko nshyizemo utari mwinshi kubera n'ibirayi nyine nabyo atari byinshi. Noneho rero ugenda ukaranga cyangwa se uvanga kugira ngo buri birayi byose bigende bigeraho amavuta. Niba rero uri kureba iyi video warakoze subscribe, turagushimiye cyane tubikuye ku mutima, Uwiteka guha umugisha. Niba nawe uri kureba iyi video uri mushyashya, tuguhaye ikaze na karibu kuri YouTube channel yacu yanyu. Kandi niba uri mushya ntiwibagirwe nyine gukora subscribe kugira ngo video yose twaprodinze ujye uyita uyibona. Noneho rero aha ngaha bigeze, ngiye gusukamo bya bitunguru, ndabisukamo byose. N'ubundi nyine urakomeza ugakaranga, ariko nk'uko nabibabwiye ukomeza gutekera ku muriro mukeya kugira ngo bigende bishya buke buke. Noneho rero ibi bitunguru mukanya biri buze kuba bisa nk'ibibyayemo amazi makeya. Murabizi ko ibitunguru nyine iyo bikaranga by'ubwabyo biba byifitemo amazi. Urakomeza rero ugakaranga ku muriro mukeya, ugenda upfundikira kugira ngo nyine n'umwuka ubashe kugenda uhisha ibirayi, ukongera ugapfundura ugakomeza ugakaranga, ariko nyine ukaranga witonze kugira ngo ukuntu wakase ibirayi byawe bitaza kugenda byivanga bibinombe. Ku muntu mushyashya rero ahangaha ducishaho amavideo atandukanye,
mbereka uko wateka inteko nyinshi zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye, ama video y'ama vlogs, ama story time, imikino n'ibindi byinshi bitandukanye. Rero niba uri mushya ntiwibagirwe gukora subscribe kugira tujye tubana mu ma video yose twa prodins. Aka gasorori rero ngiye kuvangiramo uturungo tw'amafundi bwifashishe. Iyi ngiyi mpereyeho ni curry powder, murabona nshyizemo gakeya nka kimwe cya gatatu cy'akayiko gatoya. None iyi ngiyi nayo ni nutmeg, nayo ngiye gushyiramo gakeya nka kimwe cya kane cy'akayiko. Noneho ndashyiramo na coriander, nayo ntabwo ndi bushyiremo nyinshi. Nayo urabona nshyizemo nka kimwe cya gatatu cy'akayiko gatoya. Noneho ngiye gushyiramo na paprika, yo ndashyiramo akayiko kamwe gatoya. Ni ibingibi rero ngiye kwifashisha. Noneho ngiye kubivanga, ariko ngiye gushyiramo n'akamagi kamwe. Ni ibi birungo nshyize muri aka gasorori ngiye gukoresha. Noneho ku bijyanye n'ibirungo nyine, icyo nshyizemo udakunda cyo ushobora kugikuramo, cyangwa se icyo ntashyizemo weho ukunda akaba ari cyo wongeramo, cyangwa se ikirungo ukunda cyane akaba ari cyo wagiramo nyine cyinshi, kuko nyine ibirungo biterwa n'uko umuntu aba bikunda. Ibirayi byo rero kubera bikase dutoya byatangiye gushya, n'igitunguru cyahiye, noneho giye gusukamo twa turungo. Ntusutsemo twose, iyo urangije rero n'ubundi kudusukamo urakomeza ukagenda ukaranga nk'ibisanzwe. Iyo rero ushyizemo ibirungo, murabona ko paprika niyo nagerageje gushyiramo nyinshi kuruta ibindi birungo, uba ubona nyine bisa neza nk'umuntu yagira ngo washyizemo nk'inyanya cyangwa se washyizemo nk'agasosi tomate, kandi ari uturungo gusa wakoresheje. Ikindi kandi pe biba bihumura kandi biba biryoshye. Niba rero uri umukunzi w'ibirayi uzabigerageze, murabona ko nta kigoye kirimo, ubitegure nk'uko nguko ndi kubibereka, uzabikunda. Noneho ikindi, niba nk'umuntu uri kureba iyi video hari nk'inteko runaka ubu ushaka yuko nazabatekera, ujye unyandikira muri comment kugira ngo nzayibatekere. Kandi ni inteko nyine naberetse nk'umuntu uyikunze akaba yayigerageza mu rugo, n'ujye uyiteka ujye ugaruka muri comment umbwire nyine uko nyine wayumvishije, cyangwa se uko byagenze niba warabishoboye ndetse bikanakuryohera. Ugomba nyine gukomeza ugenda ukaranga uvanga, ukagenda unapfundikira kugira ngo umwuka nyine ugende uheremo, kugira ngo nyine uze kubirya nyine byahiye neza bitakirimo nk'imijugwe, byahiye neza bimeze neza. Murabona ko hasi hagiye hafataho nyine birungo, ntabwo ari ugushirira, ni ukubera nyine nta mazi arimo, niyo mpamvu ubona ko hasi hasa nk'ahagiye ahaba umutuku hafata. Noneho ngiye gufata amazi makeya cyane, urabona ko nshyize mu tuzi dukeya cyane dushoboka, dushyiramo kugira ngo nyine ikirungo cyinjire mu birayi neza, bibashe no kuba noneho byashya neza kurushaho, n'ibi birungo byafashe hasi bibashe nyine kuvaho byinjire mu birayi neza. None icyo ngiye gukurikizaho nyine, ngiye kuba mpfundikiyeho iminota mikeya, kuko n'ubundi byari bisa nk'ibyahiye ariko nyine bitari neza cyane. Ngiye kuba mpfundikiyeho iminota mikeya, ndagaruka mbereka.
murabona ukuntu bimeze ha handi hasi urabona yuko bitagifashe noneho rero nakase ikindi gitunguru kimwe ku ruhande nicyo nsutsemo ahanga nyine ni nkaho byahiye noneho kubera bya bitunguru natekanye biba byahiye cyane pe biba byahiye cyane bitacyumvikanamo usibye kugaragaramo noneho rero kugira bigoye kurushaho ukata ikindi gitunguru ku ruhande bisa nk'ibyahiye nta n'igisigaye ukagishyiramo ukavanga ugapfundikiraho amasogonda makeya cyane ubundi ukahita ubikura ahandi nyine nuza kurya urajya wumva cya gitunguru dukatiyemo dusutsemo nyuma uri kugihekenyamo ukacyumva kitari kibisi ariko kitanahiye kwako ndi nyine kiba kimeze nk'icya salade cyakubiswe n'umwuka ibirayi rero nkaba ndabihishije murabona ukuntu bisa birasa neza kandi biroroshye kubitegura kandi nta n'ibintu byinshi mu by'ukuri nigeze nkoresha mwabibonye ni ibirayi n'igitunguru n'uturongo tw'amafu natwo tutari twinshi dukeya noneho rero reka mbyarure mbishyire ku isahani mbereke yuko byanahiye nanabatestingire ariko nyine ndabizi yuko biba biryoshye cyane pe biba biryoshye cyane niba nawe rero uri umukunzi w'ibirayi uzabitegure nk'uko nguko nabiberetse ndabizi yuko uzabikunda kandi murabona ko ni inteko nyine yoroheje itanasaba ibintu byinshi murabona rero ku isahani ukuntu bisa byahiye kandi ikindi nyine urabona ko kwa kundi nabikase niko bikiri ntabwo byigeze biba nk'inombe nyine ngo bigende bishwanyagurika kuko nyine niyo uri kubikaranga uvanga ugenda witonda ntabwo ugenda uvanga nk'uvanga imboga ugenda ubivanga witonze kugira ngo uko wabikase ariko biza gushya bikimeze murabona rero ko ari ugukozaho fork ako kanya kakayita kisatura byahiye kandi birasa neza ikindi biraryoshye mwakoze rero kubana nanjye muri video y'uyu munsi Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza niba utarakora subscribe yikore tujye tubana mu mavideo atandukanye ndabakunda mwese ciao ciao.